ndagutumiye mu gace ka kabiri muri filime yacu nziza y'umutaxi voiture wayakandagiye agatereta umupolisi ukomeye umwafande. Twashoje umutaxi voiture yabuzuka soka mu cyumba cya Fande, kandi se wa Fande ni ikibamba bari kandiramo mbega bayazirika bakajya bakoza akambi bakambwira ngo urabivuga akabyumvira mu gihorihori. Niba byoroshye yajyaga yo kumara iki? Nibuka neza mu gace ka mbere yari yagiye ngo kumushimira kuko yamuvuje, ariko uko bahuye twarabibonye mu gace ka mbere. None ni nk'afungishijwe ijisho mu cyumba cy'umukobwa w'umwafandi. Nibyo bigiye gukomeza rero ikaze. Nade yaravuye muri salo yumva uburyo se arimo gutunganya umuntu wari umubwiye ngo kuri iyo mishoni ngo bahashyire uyu mukobwa. Ise aravuga ngo nta kizere mugirira ngo nta soni buriya ntacyo ashoboye. Byari bimubabaje rero agaruka mu cyumba. Nade yatangiye kurira rero, muri uko kurira rero arivugisha ngo wa mugani menya ndi umunyantege nke. Tare rero uyu mutaxi voiture byaramucanse ngo wowe ngo ugize ngo tare niwe yarivugishaga ko uyu mukobwa ntiyamusubizaga ngo wowe ngo umunyantege nke ngo reka reka ngo niba ari abakobwa bafite ubudahangarwa batavugirwamo kandi bashoye kuri intoki uri mu ba mbere. Ku nshuro ya mbere rero Nade yaramuvugishije nk'umuganiriza ngo ariko papa atekereza ko njye ndi umunyantege nke, papa ngo atekereza ko ndi umunyantege nke ngo ndetse ngo nka mama. Ibyo kandi yabivugaga mu marangamutima menshi. Papa nizera ko ari ikintu icyo ari cyo cyose cyiza cyane urukaho. Nade rero yatangiye kubwira umutaxi voiture impamvu se ngo atamwiyumvamo. Tare rero yegereye hafi nyine batangira kumubwira iyo nkuru. Nada uyu mupolisikazi aramubwira mama yari SP, yari umupolisi ukomeye cyane mu gipolisi ukomeye cyane. Ariko mama rero niwe wabigiyemo acomeka papa mu kazi. Ubwo rero abantu batangiye kubagirira ishyari ko babonaga umugore n'umugabo babaye abapolisi bakomeye mbega basenyera ku mugozi umwe. Mama rero batangiye kumushugurikira kugira ngo bamusenyere banamuhombye nyine. Arye mama rero muri ofisi cyane nyine, ibintu bya polisi byose rero bigomba kunyuraho. Hari umuntu rero wamukoresheje mama yikanze rero hari abantu atangiye gufasha mu bitaro nk'abarwayi kuko mama yagiraga impuhwe. Ayo mafaranga rero ntiyajyaga kuri abo barwayi kuri abo dogiteri. Mama barimo kumuhumbya nyine mu yumvaga arimo gufasha abantu yakoresheje amafaranga menshi. Leta yatangiye no gukora kuyo papa yashyize muri banki, yaje kubivumbura kera dureti ntagaruriro. Papa rero ukuntu ateye nyine ntiyigeze ashaka kubabarira mama. Mama bitewe na pressure ze rero niki nibyo byamwiyiciye izo pressure. Byari nyuma yuko mama abonye ko ari umunyamakosa imivuduko. Kandi icyo nakubwira kuva mama yitabye Imana kugeza kuri iyi saha papa ntaramubabarira. Ayo makosa yose rero ngo mama yakoze ni ngiye papa yayashyizeho. Niyo nkuza akantu gato papa ahita anyibutsa ayo makosa ya mama ngo ndi nka mama ngo ntacyo nshoboye ntacyo mvuze ngo ntatandukaniro hagati yanjye na mama. Ndetse papa hari n'igihe avuga ngo ngiye ngo ndi hasi ya mama ngo ndiho byo ngo ndi bure. Ubwo ngo ibyo byatumye nyine papa atanyiyumvamo kuva na kera hose. Tare rero taxi voiture nk'umunyamujyi nyine yahise afatiraho atangira gutetesha umukobwa aramubwira ngo ibyo hari igihe bibaho nyine mu miryango ngo ariko jye ndizera ko hari igihe ibyo bizarangira. Ngo hari n'igihe ibintu bibaho kubwa impamvu. Bahaganira utuntu twinshi. Ku nshuro ya mbere taxi voiture yamufashe ku maguru umukobwa aratuza. Ni ikinyogote nyine gifitemo amahwa ku mubiri wose nacyo ngo kirabyara. Umukobwa yaricecekeye aha kari nk'akamenyetso ko batangiye kugenda bumvikana gake gake. Byarangiye bite se? Dare baraganiriye nyuma aramubwira ngo ariko ngo twakibereye inshuti. Umupolisikazi afande yaramwitegereje yamusubiza ariko byari nk'ikimenyetso cy'uko yemeye ko bagiye kuba inshuti zisanzwe. Amasaha najya avura ngo nk'inshyushyu yabe ikivuguto. Gitondo cyarageze agomba gucunganwa n'amasaha muziyagiriye ku kazi kibamba. Yarabonye amahirwe yo gusohora umutipe rero yarasohotse. Tare aragiye agera iwabo yisatse amaboro yayataye nka telefone n'utundi. Telefone njye nitayo n'ibindi. Ubwo se wayibagiwe ute? Ndayibagiwe yansohotse nabi ariko ndizera ko azayinzanira hano. Ayikuzanira aha niba ubyizeye ubwo nta kundi. Ubundi byifashe bite umazeho iminsi mu cyumba cy'umukobwa? Niyo mpamvu usubuze akayizana ngo yareke ibyo ngibyo. Siko byagenze se tipe telefone barayimuzaniye agera mu rugo ariko abakurikiye agace ka mbere muzi uburyo yari yariye umwanda. Ahawe yaje ubona afite akanyamuneza mu maso ahago yari yaje muri ya sura y'akazi nyine. Tipe n'ibyo byose yari yabibonye ahita amubwira ngo nyine karibu wafata n'akantu ko kunywa. Mukobwa ngo ya nzagaruka undi munsi. Tipe ngo none se wampaye n'akanimero kawe. Mukobwa nyine byari byamucanze mu mutwe byatangiye kwivanga nyine ariko byarangiye yemeye akanimero arakamusiga. Ubwo rero bari batangiye kuba inshuti zemewe noneho n'amategeko. Afande agiye rero umushiki w'umutipe wa Tare yari yabibonye byose yari yihengetse ariko birunguruka. Ko mbonye murebana mugaseka mbonye ufatana nimero njyewe ntabwo nzabyivangamo ibyiriya famiye urabizi.
ibibazo nibizo ngiye sinzaba mari musaze risekesheje nyine uko umunsi warangiye nada rero natahe batangiye kunshuti bagacatinga kabone umuntu ari setsa nada rero umunsi arimo mu modoka ari kumwe n'umwiskoti w'umukuru umwiskoti akamureba uburyo afandi setsa akamureba muri mira kabone afanda nyine ibyishimo bya mutwaye bose yarewe skoti mureba akigira umuntu wigize nyine karume byatari sikyuri ariko byagaragazaga ko ibyishimo arimo kubona mu gucatinga no mu taxi voiture nyine tare ari ibyishimo bidasanzwe tane we yarafite ibyishimo bidasanzwe kuba arimo gucatinga n'uyu mukobwa Sandra nayo yarabibonye uyu mutipe ko yisetsa umutima wa Sandra se nuterera mu watari ari umunsi Sandra nayo yari yambaye neza yaje kumukira mu gatego nyine utuntu turi sexy kudupapiye mushwari yaraje nyine kugira ngo amugushemo kuko Sandra ubundi akunda tare Sangundi yateguye inzora marateka ndetse afite n'ibyishimo byinshi ari ikintu yakitse etemose ese ari umushyitsi witeguye ra tipe ngo yego ngo shiri wanjye agiye kuza Sandra rikanze ngo ugira shiri se shiri wese ubwo ninde bagiye bakibaza nyitwe tubazo rero umuryango kwa tare wahise ukomangwa agiye gufungura wow yari nada afande kazi noneho yaje yambaye nk'icyuki cya serie Sandra nyine umutima wari umuri yari arimo kumureba ijisho nyine yabonaga ntacyo kigisigaye mwaho ngaho ibyo babyita ngo ni kawo nyine no kawuti kiyo gusa Sandra nyine babandi ngo baba ari inshuti zisanzwe yaranze kubivuga yari ngo ngakavuga ngo ye noneho ngewe ndagiye ye tipe mufungura umuryango nyine ngababise Sandra ntiyumvishaga ko ibiri kore biri kumubaho yabarebaga ijisho nyine ariko ntakundi yagomba guca akagenda yose yamurenza amafi hari hasigayemo babiri nyine mu kibuga Sandra yasohotse yabyogereje umutima ari gufureka umvaga yahutaze ikibonye cyose imodoka ya Canada yibonye atangira kuyikubita igura yikubita ariko niwe wababariyemo ariko ngo icyo mutiye umujinya we cyane yibutse cya gihe tari yararwaye mu gice cya mbere utarakirebye ugomba kukireba ari ahantu yagiye gukorera za miliyoni ku muherwe iki yazikore ku kibuga cy'umubashi yagiye gukora amabi nyine bajya kugororana yaragiye kubona ayo mafaranga angaze yishyurira uyu nguyu akunda none baramumutwaye ubwo rero umutima yabonaga ngo yisi yarisebeje nk'uwo yakoreye ibyo byose ntacyo amumariye baramutwaye none asize undi mukobwa arimo arishimira ibyishimo yaharaniye ubwo rero umujinya agomba wari umwishe harimo no gufuha umujinya bivanze no gufuha bivanze no kwicuza abandi bibereye mu rukundo afande wo mu gice cya mbere yahindutse n'uyu yabagakobwa nyine atari yasura yatanga wisi ibintu byari byamuguye neza bose muri rusange bari bishimanye mbega ngo bibanyura umutima iyi soruti ya mbere rero yanada isi yarayivumbuye uko umukobwa ye yaramaze igihe adasohoka atanambura utuntu turi romantike kweri ndetse yari yatinze no gutaha nibwo yahamagaye umwe mu bayesikoti mu basirikare babarinda aho ngaho nyine kibambaramo basi umukobwa wanjye yavuye hano sangapi umusirikare amubwira isaha umukobwa yahaviri muzi hari ikintu yaketse abona ko umukobwa we hari ibintu bitagenda yatanze amabwiriza umukobwa wanjye mumukurikirane mumenye hano asigaye ajya naho yagiye agiye gukora iki ayo makuru kandi nyakeneye byihuta urundi rwanda rero utari yagaragaye agarutse mu rugo ndetse yishimye cyane ngo nabonye akasi ibya taxi voiture bivuyeho mu gihe yavuganaga na nada rero nada yambwiye ngo uzazane ibyangombwa bya by'ishuri amaseritifika n'amaseve n'amadiplome ubwo uri umukobwa bitewe na peta afite yari yamuhesheje akasi yagarutse yishimye cyane ariko Sandra ibyo byaramubabaje yabonaga ko uyu ba mu mutwe yatakiriwe birangiye umukobwa aje mu buzima bw'uyu mutipe none ahise awuhindura njye byari byarananiye none namushikiwe wari inshuti yanjye yikundira uriya mwafanda asigaye amwiyumvamo gusengera ari icyanjye kigihari atanitaye ko yabafunze cyangwa yagize iki basigaye bamukunda kubi ubwo rero Sandra DC nta byishimo yari yifitemo ihamwe ujya gutira nk'igikoresho ugatinda uri mu tugambo akaza undi akagitira nuyu naje gutira urwego ngo ko barutwaye se barutwaye utareba koko ibya bintu nyine ngo inshuti zisanzwe niwe ibyo yari yarigumiye mu DC kandi akunda tipe ndetse na mushiki watare yari yabibonye ko Sandra atameze neza ariko Sandra akamushijisha umukobwa rero yatangiye kuryoherwa rero inshuro nyinshi akisanga yagiye gusura taxi voiture muziye mu rugo yifite telefone yo kureba ifoto y'umugore we abona umukobwa we nawe inzira ari gucamo ari nk'iz'umugore we nyakwigendera muziye abyegereza umutima rero ibi ni nk'ibyanjye narimo muziye yari yagiye ko umugore we amwinjije nawe muri tiro y'igipolisi ariko muziye yatekerezaga ko akwiye kugira icyo akora kugira ngo umwana we bamusitope ntakomeze muziye nyuma yo gutekereza cyane yabonye igisubizo mu gitondo cya kare yagombaga guhiba ari umukobwa we nyumva neza ntabwo uzongera gukorera hano mu murwa ugiye gukorera mu wundi mugi kubice ko ibindi bihugu byari binini cyane si nk'u Burundi cyangwa u Rwanda yagombaga kujya gukorera kure cyane ku buryo mu murwa ajya azajya wumva nko mu makuru urugendo agomba kugenda ateze indege muzi yavuga ko abatandukanije n'uyu musore iyi nsore muzi yaranamubwiye ngo ndaguherekeza kugeza ku kibuga cy'indege yigeze amuha n'umwanya wo kugira ngo yitekerezeho kandi twibuke ko nyuma agihuka n'inyuma agihuka
umukobwa rero ntigeze abona n'amahirwe yo gusezera umutipe. Muzi yarafashe na telefone simukadi yazangije. Muzi yarakemuye ikibazo kigeshe kugira ngo udatazavugana n'ukoboye. Minsi rodisi yari icumye tari taxi voiture atarabona shiriwe nta n'amakuru yafite. Yafashe umwanzuro nko kwiyahura njyewe ngiye mu rugo rwabo. Mushiki yaramubuza cyane iriya famere ko kuyizi uragiye gukora iki? Kabantu muri bazinyira akazi hamagarira tipe ngo wapi gisi n'abantu ntamubona. Agacaho akikatisha akazenguruka we yarabizi katakomanga kuko yibeshya agakomanga. Ibyamubaho byaba ari ukubyina umuziki wihuta nyine bikamucangira nyuma y'igipangu akikatisha akazenguruka azi kwenda yamucirgira nka bimwe ngo bajyaga batera akabuye hejuru y'iwati nyine undi yakumva kumva ari sayini agasohoka. Mbere y'amatelefone gutereta ngo byari bigoyeda bakoreshaga amabaruwa mbere y'amabaruwa se sakabuye bateraga hejuru y'iwati. Mujye mwitonda akongera agasubirayo nkubere yagarutse mu rugo nta kizere yifitiye. Ese barandetse ese twaratandukanye ansize mu mayira abiri nibyo bita dayirema nyine. Umuntu wamubaga hafi wenyine rukumbi ni Sandra. Sandra nawe crash yari imumereye nabi akunda tipe. Ayo mahirwe yari kuri Sandra kugira ngo ayakoreshe ahumurize tipe ngo yateye ngwino tubyikurikiranire ariko tukumuhumuriza gusa kuvuga nabi urukundo rw'uriya mukobwa kugira ngo amwice mu mutwe. Ariko ubundi wowe wakunda n'umuntu nk'uriya umeze nk'igisimbura nawe wowe mwashobokana wowe ubundi si ubona gukunda umuntu w'ukuntu se yagenda atakubwiye buriya yifitiye undi wo ku rwego rwe. Tipe akitegereza uyu mukobwa ibyo avuze bikinjira ibumoso bigasohokera iburyo. Aho urukundo rwageze ariko we yatekerezaga umusheri we. Sandra abonye ko bitari kumvikana ashaka gushyira no mu bikorwa yagombaga kwegera umutipe ugomba kugira ngo amusome. Ibitekerezo by'umutipe byagarutse biturutse kuri je. Sandra uri mu biki? Ibyo ni iki? Aho rero byari nk'imbarutso Sandra avuge ko mukunda batari inshuti zisanzwe atari inshuti ya mushiki we. Tari ngenda gukunda cyane kuva na kera munsi wa mbere mwinjira muri izi nzu nahise ngukunda. Nabuze uburyo babivugamo nyine byari byanyobeye ngenda kwerekaga ibikorwa byose n'ibimenyetso ko ngukunda ariko we ntabwo bisobanukirwaga. Simbole zose na sayini nakoreshaga ndabizi ko nyine ngo ku mukobwa kubibwira umuhungu ngo ari bibi ariko njyewe mpisemo kubivuga. Ujyo niyivagamo rero umucuti we mushiki wa Tari yari arimo kurunguruka byose abyumva. Hari abantu buryo baba bakunda kumva nyine n'ibitabareba bakarunguruka bagatega n'amatwi. Byarangiye bite se tipe yabaye nk'umugiriye impuhwe asa nk'umupfumbata ariko muri uku kumuhobera suka mukunda ahubwo nuko agira ngo amuhoze disi ubona yarabirenganiyemo ariko suka uyu mutipe amukunze bikwa ko n'umuntu agusobanurira byinshi wumva yanyuzemo ukumva nawe disi bigukoze ku mutima ukagira impuhwe. Rero hari impuhwe rero ngo zikoraho abantu iminsi yari icumye undi ntaza wushere waherereye tipe ibibazo bimubana byinshi. Muri icyo gihe kandi Sandra yakomeza kumuba hafi akamubwira ko rwose wari tayari tipe ibyo niyo byakiraga. Hari umunsi rero bari kumwe nka gutyo nyine mushiki wa Tari yari asohotse yigira muri gahunda se asiga aba babiri mu nzu. Ahakihagera rero ahakubitana na Nadahansi barahoberana bite musaza wawe arahari ese wagiye twarakubuze yarakuzi hari ibintu byabayeho nyine. Yego abivuga gutyo mu mvugo ya kigeshe tugende umurebe kandi kibagirwa ko kamusiganye n'umuntu. Muri iyo nzira rero bazamuka ama esikariye Sandra nawe yakoreshaga ayo mahirwe ashaka kwigarurira Tari mu gihe ashaka kumwigarurira ashyiramo n'agahato amusoma ku ngufu. Hari abakobwa basoma batipe ngo ku ngufu mujye mwitonda agikozaho gusa bikidomana nk'oyoyo umuryango nawe ufunguka nyagasani. Ibi babyita kuyakandagira. Nada yarabyihereye ijisho Sandra arimo gusomana na Tari. Nada yahise akata mu mujinya mwinshi Tari amwirukaho amazi atararenga inkombe ariko wapi ubundi ntiyashatse kubyumva. Ibyo bita ngo ni amahomvu undiga ariko ibyo ubonye ntabwo ari byo ngo nguke njye mbyiboneye muri gusomana. We Sevriane wawo urabeshya nde we yagusomye ariko mwasomanye tipe itavuga ariko waranagiye wagiye utanansezeye ese uvuyehe undigo none se wari imisho ntizitunguranye ubundi amutsengiye wowe bikwemera guhita ushaka undi musheri se watangira undi rukundo undi ngo wowe ariko nuko utanyumvishije ntabwo ari kuriya bimeze. Nada yavuye aho ngo arimo kurira tipe aramukurikira biranga undi acara agenda. Nada se yarabyemeye yarakurikiranye agiye ku gipangu baba barinzi bane ubwo bambaye gutya hari amageshi uratangira kubasakuriza rero njyewe nshaka ni Nada hari ibyo atumvishe neza ndagira ngo umusobanurire. Aba sekirite bakamubwira ariko ubwo ibyo urikina nabyo urabizi mujye undi yazanye akajagari ku gipangu cya kibamba muzi yarasohotse ubone ushaka gusakuriza ku rugo rwanjye yarasobanuye mumunzanire hano muzane hano yarinji wa nsoresore we uransakuriza ufite iki kibazo ndarasobanurira ngo ndamushaka na dango hari ibintu nendaga kumusobanurira yabifashe nabi atari ko biri nyineje hano nashaka kumusobanurira arabyumva muze ngo Nada ko yagiye kuri Sadari muze n'amakuru afite ku mukobwa yateze indege akaza aje kureba uyu mucamo urukundo ari kuraruzi mujye mwitonda
nimuga kinisha urukundo rutazaba aha muzatavuga mwe mwabonye nadara mwinjiremo imbere mushakishe nada niba yaje hano ko byagenze aba security basirikare nibinjiye imbere bakamubonamo muze yari yumiwe uwo uri hano uwagaruwe no hano wagiye mu kazi kuza kureba kino inombwa oda yaba kurush kuriye urayisuzugura ugaruka kubera inombwa uyu muginga nafashe telefone ya kugira ngo utazavugana nawe mujyana kuri urangije uragaruka uri igicucu uri wa nyoko mufate ino nyende itagira umurizo muyibiki ntizavemo ngomba kumufunga uyu nguyu akazaburiramo ntagomba guhungabanya umutekano w'imikorere yanjye mu mutwe kugira ngo nice akazi k'igihugu ntiwabyiyumvisha nada yatangiye kwinginga se papa mungu abandi mubabarire nanjye ndisubiraho undi ntiyamwumvisha ajyamo imbere atangira kwinginga se nada yaringinze birangira mbwiye ngo muze ku nshuro ya mbere mbabarira unkorere ibi ngibi umve ko ukoreye umwana wabyaye umwana na byahise aruta umutekano w'igihugu buriya yankoresha amakosa agatuma mbaho ngifite stress akica umutekano w'igihugu bene bareba bakwiye kujya ku ruhande zero nk'umuntu ufite umutima yaramubwiye okay uriya musore ngiye kumurekura ariko unyemerere uranasinya kujye kumugendera kure unamwibagirwe nibitabaho ikizakurikira ntuzakinze isi nadabyara mu chance nadabitabimuyobera ese ubundi papa kubera iki kuki gihe natandukana n'umuntu nkunda mu mutima nije kusubindi nakose jya ugiye kumpa impamvu imwe gusa iyo mpamvu nuyima ngenda kora ibyo ushaka byose muzera mbwira ngo none urimo urashaka kuma challenge noneho wowe ukama challenge wowe iranka ryanjye n'iryawe uza amaranka arimo hagati umwana ngo oya daddy uri kamanda ukomeye mukuru wavukuriye bose muri polisi abantu benshi nibyo barakubaha pe barakubaha ubwo naba ndinde nakubashye nakosi n'abana bakosi nta nubwo ari challenge we nago sinanabishobora sinabitinyuka igicyo nkeneye kumpa impamvu imwe byibuze kubira iki muze nawe rero yabitekereje wa mugani abiburira igisubizo umukobwa rero yatangiye guha ukuri umuzehe njyewe nihanganye imyaka myinshi irambabaza kubw'amakosa mama yakose none si ikibazo nibaza kuki igihe mbayeho nabi kubw'amakosa yakozwe n'undi muntu kuki igihe ubi nk'ibi ari igihe wabizira nyumva neza uyu musore wuhe atangiye kugukoresha azakomeza kugushakamo inyungu ibyo simbishaka rero kuba kugira igikoresho arashaka kugira igikoresho nk'uko nyoko bamugize igikoresho muri kiriya gihe cyambere umaze kumwishyurira operasiyo amamiliyoni uyakura hano urajyana baguhinduye igikoresho ntuzi n'ibijya mbere wowe uninga ariko dati ibitekerezo byawe birimo birakubeshya uriya ntago ari nk'uko ubitekereza ikindi ngenda nubwo ndi umuginga ikindi ntago ndi umugore wawe ngenda umwana wawe njyewe ntago ntinya kwigendera umugore wawe njyewe ndundi wundi yavuze amagambo menshi yewe aha ntitwayavamo byarangiye narakaye acava imbere ya saragenda wuzuye amagambo nk'uko bagutera ushingiye umuti ukagenda ukwinjira wumva niko amagambo y'umukobwa yamwinjiye agendagira no ku mutima neza kumushaha nada akiva aho ngaho yagiye aho bafungiye umukunzi we nada ahageze tipe atangiye gusaba imbabazi atarakomeza ibigambo byinshi asaba imbabazi umukobwa namubwira winsaba imbabazi nakubabari undi ngo ku buryo bworeje gutyo ukahita umbabarira undi aravuga ngo oya sandra yamumugiye kuri telefone yambwiye ibijya mbere byose uko rero we nta makosa ufite nabimenye wisaba imbabazi nabimenye ko biriya byose ntacyaguturutseho ariko nanjye nyine nakekaga ko wagiye burya papa wawe niwe wabiteye utansezeye igihe papa yakubwiraga nyine nababyumvishe mumbabarire ubwo bari babariranye nyine baherezanye ibiganza muzehe amagambo yarakimukuzengereza mu mutima ndetse yaragiye afata ifoto y'umugore we arayitegereza yibutse amakosa yose umugore yakose ariko mu mutima byaramubwiye babarira umugore wawe aramubabarira disi yamubabariye nyuma y'imyaka myinshi yigendeye yaritabye imana hari abantu badakunda guhita bababarira nyine mujye mwitonda ku rundi ruhande rero nada yarifashe imyenda ye y'akazi uniform ashaka kureka akazi ngo aka kazi karamubangamira gatuma atisanzura ndetse ngo ni nk'igikoresho cyase gisa mutwara uko ashatse ndetse imyenda arimo kuyitegura neza ngo ejo azajya gusezera ku kazi muze yarinjiye umwana wavuze amagambo menshi ndetse menshi yanyinjiye kuva mama wawe yitabye imana ibyo yakoze byanteye umujinya kandi umujinya wanjye utinda kurangira mbega nawe nari narakurakariye ariko amagambo wavuze uyu munsi hari kode zari mu mutima wanjye yagera zihita zifungura ubwo nawe umbabarire nyine umukobwa niyumvishaga ko se yamusabye imbabazi nyuma y'igihe kinini disi ni nk'aho bari baraburanye yahise yegera se aramuhobera nyuma nibwo yahise yegera se aramubwira nyine dati murambabarira amabwiriza yawe nayarenzeho yahise aramubwira ibyo bya dadi wibimbwira turi mu kazi wakoze amakosa igihano kigomba kubaho akazi k'igihugu sinakavangamo ngo nukure umwana wanjye ngo nankore amakosa ariko isi yashatse kwikara mu nyine by'akazi bya kigeshi arangije araseka ndetse nada niyumvishaga ko hashize igihe kinini atarabona se aseka imyaka myinshi papa sinahirwa kubona useka unatinya kumwanga ariko ibijyanye n'intuza nawe ibijyanye na sheri wawe ngo tare nada arumirwa
tati uramuzi nizina uya muzi wese indani amahirwe afite nuko mama amateka ye ntama ntabibirimo namurekuye biba bimukozeho adete mose none se wabyemeye nyine bisoboneye ko twakwikundanira na kibazo uzaravuga ngo mbihesheje umugisha hari kujye witonda wa mwana we byo yitonda mwana wanjye akazukura gasaba ubushishosi ngo yesa uranzi nzitwararika barahoberanye muzi aragenda asiga umukobwa we umukobwa yamerezwe umushaka kurira agaseka ibiseko twenge bivanze n'amarira birangira ngira kwitegereza imyenda ye y'akazi akazi ntagiye gukareka ahubwo afite ibyishimo tari nawe mu rugo rero yarimo gushimira Sandra ngo warakoze kuba warahamagaye umukunzi wanjye undi nkumbabarire ngo kandi ntuzancira urubanza kuba nagiye kuryama n'umuntu ni wowe nashakaga gufasha nigo singucira urubanza uzi impamvu uriya mukobwa yamfunze ku nshuro ya mbere ngo nanjye nari igicucu reka Imana yabinkuyemo ngo nari umupfubusi nashakaga ibishuga mami ikama amafaranga uri rero wa gatatu nibwo yahise amfunga undi ngo nyine kuri no si nta muntu utagira ibibazo kuri no si nta muntu utagwa mu cyaha ikibi no kuyidaheranwa nabyo nyine mu gihe bakiganira rero urugi rwarakomanzwe hinjiye umukunzi mu ikanzu y'umutuku nziza cyane aberewe yabanje guhobera na Sandra Sandra abona ko adakomeza kubangama arasezera tipe aramuhobera ngo warakoze gutuma sheri wanjye ambabarira hasigaye babiri nyine nada na tare bagiye gukora ibikira simbi zino ari ku kibuga cy'umubasha urukundo ngo rwishakira inzira agafilme kacu tugasoreje hano akazina ka filme ngako nyine ngenge kirimo urinshuti yakadasoka arafite so much kumuzabaronge shukura kugakurikira peace love peace out.